Turabasuhuje mu budacikwa ari ikiganiro impamba y'ubumenyi ndi Barore Cleophas. Muri uyu mwanya dufite umwanditsi ngira ngo tubanze tunamuhe ikaze ku bw'Imana Theogene kaze mu kiganiro ku bw'Imana. Murakoze cyane. Tukwakiriye kuko wanditse igitabo ukita sur l'autre versant de la colline kurundi ruhande rwa gasozi. Kurundi ruhande rwa gasozi ni imvugo shusho ishushanya iki? Murakoze cyane. Nzo kwashimira kutwakira hano mu kiganiro. Kurundi ruhande rwa gasozi ni imvugo ishushanya ahantu hateye mu buryo bukurikira ni umusozi utuyeho abantu hanyuma bamwe batuye ku ruhande rw'umusozi nk'uko tubizi hari umusozi ufite ibice bitandukanye abandi batuye ku rundi ruhande ni umusozi ushushanya ubuzima bw'abana babiri tuzavuga muri iki gitabo nk'uko mwatwakiriye tubivugaho ni gitabo kigaruka kubyo wibuka mu bwana bwawe kuko nubwo wakise sur l'autre versant de la colline ariko wanavuze ngo c'est le retour au souvenir de mon enfance mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda sur l'autre versant de la colline n'abana babiri ugenda ugarukaho naribajije rero kandi ari kubwo nabyibajije nkaba nakubonye reka mbikubaze ngo kuki wahisemo kwandika uko abana babibonaga cyangwa bibuka ibyo babonaga iby'abakuru banditse bavuze bakomeza kuvuga ntibihagije kuri yo hakenewe na version y'abana murakoze cyane uburyo nahisemo kwandika iyi nkuru nakoresheje imvugo z'abana atari uko uburyo abakuru babivuga cyangwa abari bakuru uburyo babibonaga bidahagije ahubwo uko aya mateka twanyuzemo amateka ya genocide yakorewe abatutsi 1994 na mateka yakoze ku bantu bakuru ariko nakora no kubana abana rero uyu munsi wa none tubafite ari bakuru minza kuvuga ngo tubafite ubwo nanjye ndimo kuko nanjye nari umwana icyo gihe ngo turi bugarukeho nari mfite imyaka 11 icyo gihe abana rero nakomeje kureba abari abana icyo gihe uyu munsi barabibona bate hanyuma nkangurwa cyane na impamvu nafashe iyo gahunda yo kwandika ku bana nakanguwe n'abana noneho uyu munsi abana uyu munsi bari mu kigero narindi icyo gihe ibibazo bambaza bituma ntekereza nanjye ngasubira hahandi niho twasomye handitse le tour au souvenir de mon enfance ibyo narindimo muri icyo gihe ndi kubona bingiraho ingaruka uyu munsi ngana gutya none nkareba iby'abana bambaza bigatuma ngaruka hahandi nkavuga ngo uko nabibonaga ngiye wabo twari kumwe nababazaga iki niyo mpamvu nahisemo kwandika muri ubu buryo yego uko yibonaga birakugiraho ingaruka uyu munsi mu buhe buryo birangiraho ingaruka mu buryo ubu ngubu bukurikira ndatangira ku kagero cyangwa urugero nkunda gutanga iyo turi kuganira kuri iki gitabo abantu benshi bambaza abana banjye bakomeje bambaza hari igihe mbafata bati tugende mu rugo ujye kutwereka tugatembera twagerayo bakareba bakambwira ati aha ngaha se niho hari iwanyu bavuga ni yego aha ngaha niho hari mu rugo hanyuma bakambaza ko ntanze tubona se ko tubona ari mu masaka se nkavuga ntariko hahoze inzu nkagerageza gukuraho ibigunda kugira ngo mbereke ahahoze inzu urugero rwiza nkunda kubana urwo ngurwo njye nagize amahirwe gukura kwa sogokuru na genocide bariho ndi hanyuma aho hantu rero uyu munsi naho ntuye mu gice kimwe naho twari dutuye nkakuraho buri gihe mparanira ko hadasibama kugira ngo wa mwana nimubwiye ngo hahoze inzu arambaza kubera iki yavuyeho ibyo bintu rero nibyo mwari mumbajije izo ngaruka bingiraho nkabura n'ibisobanuro inshuro nyinshi mburi ibisobanuro byo kubaha nkabona rero izo ngaruka bikungiraho ni cyagihe nari umwana ibyo biba ibisobanuro ndimo ndabishaka uyu munsi yego mu gitabo cyawe twinjiye mu gitabo nyirizina Theogene uravuga inkuru y'abana babiri amazina mahimbano yego ubwendo uribuze kudufasha kumenya niba ari wowe wivuga ariko ugashaka izina ritari ngombwa kukirema amazina yawe cyangwa niba ari abandi ariko ntacyo wenda turibuze kubigeraho umwe ari mu bahigwa yahungiye mu rufunzo yego undi se ni urimo guhiga akanica yego hanyuma mu gitabo ukavuga ngo ukatwereka ko aba bana bombi bafite ibibazo yego
ari uri mu ruhande rw'abadahigwa ariko sari wujya guhiga reka tumugarukeho wa mwise Titi uravuga ko abana babonaga cyangwa bumvaga ababyeyi babo bajya kwica no gusahura bari bafite ibibazo byinshi nabo ariko badafite ubaha igisubizo ndagira ngo dusobanurire aho cyo ushaka kuvugaho aho hantu kuyo ndimo nandika n'iki gitabo nabibabwiyeho nari mu gice cy'abahirwaga icyo gihe nari mu rufunzo nihishe uko maze gukura ngerageza kwibaza narabanje ndibaza mbere yuko ninjira mu kubaza abandi ndibaza ngo mbese igihe nahirwaga igihe nari hari mu rufunzo nihishe ba bantu bazaga birukanka guhiga abantu mu rufunzo ese iyo yabagavuye mu rugo mfatira urugero ku bana bakeya cyane twiganaga mu mashuri navuga ngo aba bana ko twiganaga mu gitondo cyakare turi mu kiruhuko cyangwa se mu gitondo tuvuye mu ishuri yantegereza kambura yibajije ko nagiye se ko buri gitondo twahuriraga mu muhanda tujya gukina umupira wa muhanda yawujemo nabanje ndibaza wa mwana yaraje mu gitondo aza kundeba ageze mu rugo se ambuze byagenze gute naho nahereye nibaza none rero uyu mwana nkuko mwayamubajije uyu mwana yahuye nibihe bibazo byinshi no ngo natangiye kuganiza na bagenzi banje noneho uko tugenda dukura turahura mu mashuri turahura mu buzima busanzwe mu kazi abantu arano muzasanga nanditsemo byakomeje kugenda bigorana ariko désormais aho bigeze uyu munsi abantu bari kuvuga amahirwe nuko hari abatangiye kujya bavuga turimo turakura turi kubyara turaheka ntago twese twazducecetse hari abatinyuka rakatubwira nkamubaze ni ko wari umusozi kuko yatinyutse yabimbwiye nageze ku rundi ruhande rw'umusozi ko nge nari hiryo ngiyo mu gishanga ku ruhande hiryo rw'umusozi ha handi nari nagusize ku rundi ruhande rw'umusozi twakiniraga umupira mwe mwari mubayeho muti aha ngira amahirwe noneho akabasha kwifungura avuga ati yewe narabyutse mu gitondo nsanga inzu zose zirimo zirashya nza nirukanka nzi wanyi kureba niba niyi wanyu yahiye sanga yahiye ubwo nari ngarutse kuri wa mwana arumbajije yari umusozi ariko atambona wakibajijeho nacyo mwagikomojeho uti se waba wivugaho cyangwa nabandi uvuga mu gitabo nabisobanuyemo nakoresha amazina n'amahimbano umwe mwita papi kuko ntabwo ari ngiye gusa hari nabandi babe buzima nkubwo papi rero hagarariye uwo mwana wese umuntu wari muri icyo gihe cy'abana ariko ku ruhande rw'abahigwa hanyuma Titi ahagarariye abana bose ntabwo ari ukuvuga ko ari we ibintu byose byabayeho ahubwo ni ubuhamya bwa benshi bukubiye mu nyandiko y'uburyo uyu mwana yabayeho ubuzima ari musozi barandikirana yego ni uburyo bw'umwanditsi bwo gushaka kuko atekerereza abantu ko ibintu bishobora kuba byari bimeze Titi arandika akandikira papi ati ahuri niba papa atarakwica kuko nabonye ameze nabi papi nawe yamusubiza ati niba so atarakwica kuko arimo kutugeraho ari uyoboye ibitero ni igitekerezo cy'umwanditsi yego niko kugeza ubu ngubu ubitekereza ariko nanone ugaruka cyane ku mpande zombi yego reka ngaruke kuri uyu Titi ufite se urimo kujya kwica waranditse mu gitabo uravuga ngo nk'umwana ngo hari iminsi nk'itatu bigitangira bababujije gusohoka yego hanyuma ariko ngo akabona mu rugo ibintu biragenda byiyongera ngo akavuga ati ariko akazi papa byuka ajyaho ko atubwira ko ajya mu kazi ubanzaga ari kumbona ubutunzi bwiyongera ni iki aho ngaho ushaka kuvuga urakoze cyane aba bana babayeho ubuzima bwabo babayeho uko bari babayeho batunze inka imwe cyangwa se ebyiri hanyuma bari basanzwe bagenderana abona imyambaro ya se abona ibitenge bya mama we azi umutungo wo mu rugo kwanganaga azi n'uburyo wagendaga wiyongera cyangwa se ugabanuka ariko mu gitondo cya kare agize gutya abonye ubuzima burahindutse mu rugo atangiye kubona ibitebo biruzuye mu rugo inka zabaye nyinshi arabyutse mu gitondo asanze ibikapu inkweto imyenda ni byinshi
ari kwandikira mugenzi we rero papi ati ndabona mu rugo dusa nababaye abakire mbese wanagira ngo habaye iduka kuko ibintu birinjira uko bwije uko buke aho nashaka kugaragaza igihe cyo gusahura uko imiryango yagiye isahura ikava mu nzu imwe ikajya mu yindi nzu ikazana umutungo kandi wihuse utaruhasanzwe umwana rero ntibyari kumubuza kwibaza kwibi ibintu ntajyaga mbibona ese bigenze bite haraho gato mvuga mama yinjiye nageze mu cyumba nsanga mushiki wanjye arimo arareba mu bikapu mama yaramaze gutura avuye kuzana kandi mama rega ntakina hari kuko yasubiye kuzana undi muhigo w'umunsi nuko ngo umwana igihe cyose mabona abantu bose bacancanamo ariko bazana ibintu buzuza mu rugo akabaza ati tati none ibi bintu birimo biravahe kuko ntago bisanzwe nicyo nshaka akamucyaha akamucyaha utekereza ko abantu icyo giye babajije koko base banyina bari muri ibyo bikorwa bya genocide uyu tekereje cyangwa wenda watubwiye utine namakuru tugenda tubona urabitubwira nk'umwana wari mu rufunzo ariko utekereza ko kurundi ruhande rwa gasozi yego uyu mwana titi ubona wa mugani myambaro y'abaturanyi irazi wabo intebe zabo radio zabo gare ryabo yego kavuga kuti aragerageza kwibaza bakamutwama bakubwira utekereza se ko abana bagerageje kubibaza niki kuri wowe washatse gutubwira hariye yego ko nokuri ntabwo ari uko nabitekereje gusa nabwiye ko uretse no kubitekereza nageze naho nge nkora nabyita ubushakashatsi ariko mu buzima busanzwe ntagenda ngubwira umuntu ngo nje kukubaza ibijyanye n'iyo ahubwo mu buzima busanzwe duhura nabwo abo bana babatwamye bitewe n'impamvu ebyiri impamvu ya mbere umwana aho ava akageragira amatsiko ntabwo yakwibuza kubaza impamvu ya kabiri mu mibereho ya muntu nkuko tubizi mu muntu harimo impande ebyiri mu muntu harimo igice cyiza n'igice kibi byabaye mu Rwanda rero genocide yakorewe abatutsi ni imiryango yari isanzwe ibanye kumva rero umuntu w'umubyeyi cyo ni cyambere ikintu yakoze kiri contre kere gihabanye n'ubushake bwe muri we kuko yafashe rwa ruhande rubi ariko uruhande rwiza rwacyarimo none kumva rero umwana amubajije ati niko papa ntiwamboneye titi ntiwamboneye papi pito ntiwamboneye papi ko nagiye iwabo ngo dukine umupira nkamubura cya kintu cyiza gisanzwe mu muntu gihita gikomanga umubyeyi kikamwibutsa ko ibyo bintu ari gukora bihabanye n'ubushake bw'umuntu muzima urumva rero umwana yahuye na torotire yamubwiye nabi kuko azi neza ko avuye guhiga papi nubwo ataramubona ngo amwice hanyuma ahise abwira wa mwana ati ceceka ziba harimo imvugo mbi mu kinyarwanda zikoresheje mu gifaransa ariko mu kinyarwanda zikoresheje nabi n'umubwiye abwira umwana ati ziba urambaza iyo nyenzi kumbi papi nawe ni inyenzi sazindi numva babyuka bavuga ngo tuzabatsemba tuzabatsemba papi nawe ari mu baba ari gushaka wa mutima uragaruka atangiye kwibaza ati nakora iki ngo mbwire papi aho ari yihishe ko namenye ko nawe ari mu bo papa ari gushaka nicyo kintu rero kumutwama nta yindi mpamvu so uko yabajije gusa ahubwo nuko no mu mubyeyi yongera kishinja hari imvugo ya kinyarwanda nkuru nsoma iki gitabo cyawe naribaje ngo nzabikubaza hari imvugo ya kinyarwanda nkuru ivuga ngo inyana ni ya mweru yego mwene samusura vukana isunzu ariko iri sunzu titi ntarifite yego nta nubwo birimo kugaragara ko inyana ari ya mweru rwose ubutumwa buri inyuma ho nubuye bwana Teogene murakoze cyane ukoresheje imvugo nziza ntabwo titi ari muri iyo shusho ntabwo abo kirinda kirangira rwose ubona urakoze cyane nubwo butumwa buri inyuma nashatse nkoresha imvugo none y'inyarwanda kinyarwanda nashatse guhambura inzoka ku gisabo murabyumva muri bakuru imvugo tumenyereye cyangwa se ishusho dusanzwe tubona ibanze ive mu maso yacu
ntaguriya mwana agomba kuzira ibikorwa bya se igihe cyose kuko ntabwo yakurikiye iyo nzira. Ntabwo nshatse kuvuga ko hari abana batonsa ayo mashereka. Yewe n'uyu munsi biratujya tubibona mu ngengabitekerezo ya genocide, abana bari bato uyu munsi ugasanga bayimize rwose pe. Rimwe na rimwe babaye nababi mu byo bavuga mu mbuga nkoranyambaga tujya tubibona, abaye mubi yewe kurusha se. Ukibaza uti none ko se yishe umwana akabavuga ibi, ese umwana no abonye ubushobozi bwo kubikora yakora ibingana iki? Ariko icyo nshaka kuvuga kuri titi ni iki, nuko yitandukanyije n'ibikorwa by'ababyeyi. Dukomeje urugero rwiza natanze maha rukomeye, ntabwo ari urugero shusho gusa, ni ubuhamya. Nababwiye ko hari ubuhamya, hari abantu nagiye nsaba nkavuga nti nutinyuka rwose maze gusohora igitabo, nutinyuka uzansange unyemerere nandike ubuhamya, noneho tubikore biri ofisiyeri. Ndabaha urugero rwiza cyane nafashe ku muntu, umwana ni inshuti yanjye twarabanye, none nza gusanga atarya inyama. Njyewe ninjira mu gikorwa cyatumye atarya inyama, tuganira kenshi, twasohotse, twatembereye, nza gutungurwa no gusanga yararetse inyama muri genocide. Muzi impamvu, niyo story nanditse. Ubwo rero nagerageje kubyandika no nk'umwanditsi, nk'umuhanzi, mbishyira mu ishusho nziza yabyo. Aho umwana titi abwira agenda yagera mu gikara agasanga umutwe w'ihene, agahita ihene yise Ruhaya, ati nabonye papi, nabonye Ruhaya, umutwe wa Ruhaya ndayizi neza, ntago nayitiranya, ndayizi ya hene y'iwanyu nayibonye, nabonye umutwe wayo. Ahita asubira mu rugo mu nzu afite agahinda kenshi, ari kurira, ari mararuka, ari kuruka iki, avuga ati papi ntago bishoboka, ntabwo nayirya, yo bayiriye, papa yayiriye, mama yayiriye, bashiki banjye bayiriye, papi no pa moi, nge ntabwo nari nkwiye kuyirya. Aho rero birakora ku marangamutima cyane, avuga ati papi njyewe no, araruka, aruka inyama, aravuga ati dezone, kuva ubu sinzongera kurya inyama. Kwihambura rero kuri wa muryango, aho agenda akubita mushiki we inshyi nyinshi, avuga ati nawe Denise et aussi tu as mangé tu es avec eux aussi, nawe uri kumwe nabo wifatanyije nabo. Ariko noneho mukanya n'icyo waruvuzeho, uyu we mu gitabo cyawe uratubwira ni bwo butumwa, yego si babi bose, ntabwo abana inyana ari ya mweru, umugani ntabwo uri bushyiremo gatebo kamwe, titi ntari kumwe na se, yego ari kumwe n'ibikorwa bya nyina ndetse nabo bamwe muri bashikiwe. Ariko noneho uyu munsi ngengabitekerezo ya genocide, urwango rurasa naho kuri bamwe rugenda ruba transgenerationnaire, rurava ku babyeyi rugafata abana. Harubanza njya numva mu biganiro bamwe abasesenguzi dutumira hano bavuga bati ndetse n'abuzukuru ugasanga nabo byabafashe. Iyo ubitekereje noneho, wenda hirya y'iki gitabo si ibyo washatse kwandikaho, urabona birimo guterwa n'iki n'abana badashobora kureba ngo bamenye batandukanye icyiza n'ikibi? Ndabivuga mu buryo bubiri ko babarore. Ari icya mbere ni amateka ku ruhande rumwe adatangwa uko yagombye gutangwa n'abayatanga. Mumbabarire, ndabivuga ku kintu kimwe maze igenganira n'abana banjye, nkagerageza kubabaza utubazo no mubyeyi na mama wabo ashobora kuba atarabimenya. Impamvu njya ntubabaza, haza ni mu ishuri ufite inshuti zingahe? Hagati akambwira ati ya mbere, ya kabiri, ya gatatu. Kase uramuzi? Ntinakumuzi. Uyu waba usura hazi? Ntinago hazi. Havuga ni wawo. Umwana aragomba kongera inshuti igihe cyose ujya wongera inshuti. Nubwo uzazana amanota ariko uzatahe karase yose yarabaye inshuti. Icyo kintu ni bwa butumwa navugaga transgeneration, niyo nkoma avugaga. Icyo turi guha abana uyu munsi ni iki? Niba njyewe muri iyi generasiyo ndimo ndabombarda, ndi guha umwana wanjye mutamika urwango, azajya hariya mu ishuri yigunge, abanze atekereze ngo ni bangahe ngomba gukura mu bo tubanye, ni bangahe ngomba gushyira mu bo tutabana. Bivuze ngo rwa rwango rero rurimo rugenda rwiyongera twavugaga, ntabwo ahanini ruri guterwa
nuko ababyeyi babivuze gusa kuko nibyo barabivuga mu miryango ntago twatinya kubivuga abantu barabivuga ariko runaterwa nuko wa mwana aho yageze mu ishuri cyangwa bya bitaba arimo arasoma bitamuhaye ukuri iki gitabo nuko barore yabwiye ko mu bantu bamaze kugisoma benshi abantu bakozweho ku mutima nabo ngavu nyamere mbikwavuge ntabwo ari wa muntu uvuga ngo ndi rescapé du génocide peut-être quand tu dis ndumva nishimiye ko wanditse ku buzima bwawe muri génocide ahubwo abantu bamaze kuma feedback abenshi ni wa muntu uvuga ati Theo ko nokuri ntabwo nari kumwe na papa ariko kugeza amagingo aya mfite abantu bakimbona muri kagatebo kamwe urumva ubutumwa ruko tubutanga abanditsi abantu bavuga mwebwe muri kwitangazamakuru mwarimu kwiye kugerageza kudufasha gufasha societe rwandaise kugira ngo abo bantu nabo biyepanwize harano nashyizemo ngadeze oze volontairement témoigner tandis que d'autres ne le peuvent pas ntavuga ruko babyanze iyo kuvuga kuri wowe nk'umwanditsi wari itegereje usanga ingaruka za genocide yakora abatutsi mu Rwanda tuvuge ku kiciro kihariye kubara abana n'uyu mwana wabwiraga wabonaga se yazanye ibintu akabona nyina azanye intu yagerageza kuvuga ati ziba ceceka wakigoryiwe uyu munsi akuze nibwo nawe ingaruka zimuriho yego aha hanyuma ariko papi nawe papi uri mu rufunzo ageze pararokotse FPR nkotanyira babohoye abayeho ariko noneho arashaka kumenya ngo harya data mbere yo gupfa yavuze ngo iki ijambo rya nyuma ijambo rya nyuma ageze naho arishakira kuri se wa Titi yego aramwandikira yego aramubwira ati namenye ko ari wowe wishe data mwari n'inshuti mwajyaga mutaramaho ngaho iri jambo kugera kutuke kute naranditse ngo kuki arishaka kugera no kurishakira aho hadakwiye kurishakira murakoze cyane mbanje no kubashima ko mwasabye igitabo rwose uko passage nyinshi zigiye zihishemo indani kuki arishakira kuhatagombye ko arishaka Cleophas muranyemerera ntabwo ubwo buryo mwemeye ahubwo ni kuki atarishakira aho agomba kuba arishakira kuko uyu muntu se wa Titi ni umubyeyi mbere ya byose ndasubira imbere gato yego papi yabwiraga Titi akamubwira ati ndibuka ko tware mbere gato yuko ibi bitangira twari iwanyu benze urutoki papa wanjye nta handi yagoroberezaga atari iwanyu kandi papa wiyo bagatsi gusangira kagwa na papa wanjye kwebwe nge nawe twabaga twibereye mu gikare mu gikoni turindiriye ko mama wawe ahisha imyumba tegeretse ku bishyimbo kugira ngo abaduhate twirira bivuze ngo iki rero ni kucyobwira ijambo papa atajya kurishakira kwa papa ku ise wa Titi kuko niwe nshuti ya hafi ndabaha ubuhamya butoya ntabwo uri bunini ndahangaha ndi umuntu nakoze ikosa biba ngombwa kujya muri gereza njya nkunda kuvuga ibintu natinda kuvuga mwe nayo umuntu ashaka kuvuga ngo kuki wafunzwe njye narafunzwe hanyuma ndangiza ibihano nahawe ndabirangiza ndasohoka nshima Leta y'u Rwanda kuko ibintu yibikoze neza urangije igihombo gukora urabikora urasa nagize rero na mahirwe mabi abantu ko bayita ariko kuri jyewe nakoze ku mutima waho najyaga nibaza iki gitabo nacyanditse kuva mu mwaka wa 2007 cyari kinini cyane 2007 nayo mu universite mu mwaka wa mbere nibwo natangiye kwandika negeranye ibintu byose narahuye nabyo n'uburyo nshaka kubikora ariko mbura parti imwe y'umuntu wakoze ibi bintu mu maso yabyo wahuye nabyo wakoze genocide ariko uyemera noneho muri icyo gihe namaze muri gereza nanashimira abantu bose abantu bamuri gereza bari ba televiziyo abantu bemeye icyaha cya genocide yakorewe abatutsi bakihana bakemera gusaba imbabazi abo bantu ni intwari abo bantu rero nashaka kubabwira iki kintu iyo fasi kimbajije bano bantu baravuga ukuri akafata urupapuro akandika ngiyewe runaka ndasaba ndemera icyaha cya genocide yakorewe abatutsi ndemera ko byagenze gutyo
ko nahagurutse mu gitondo nkajya kwa runaka nkafata ihene yaho nkayitwara nkasanga mu runaka na runaka nkabica nabatabye ahantu munsi y'umungoti mwanyemerera mwagenda mu kare mibiri yabo igashyingurwa kirafasi ikintu cyumva none dubaze kuvuga ijambo papi ari gushakira kuri aho atagombye gushakira kuko abantu bari basigiye mu rugo bari batatu mu gihe papi yari ihishe mu rufunzo abo bantu umuntu wababonye bwa nyuma ni papa wa Titi aho rero niho nagarutse kirafasi aho papi yandikira se wa Titi ati nyemerera wambwira ijambo rya nyuma data yasizavuze ko nzi neza ko ari we wamukubise umuhoro bwa nyuma kandi yakubwiye ikintu ese ntacyo wakuntumyeho niyo mpamvu kirafasi barora yego du soza rero ikiganiro urakoze cyane gusobanurira abadukurikiye ibyaberaga ku rundi ruhande rwa gasozi irango ni imvugo shusho ikomeye cyane sur l'autre versant de la colline utekereza ko wandikiye bandi ubu ngubu rwose audience yawe audience yanje mbere ya byose nabivuzeho nandikiye abanyarwanda bose muri rusange sans exception nta ukuwemo umunyarwanda yaba ari ku ruhande rw'abahigaga batutsi mu genocide yaba ku ruhande rw'abakoraga genocide yaba wari uri kuyikora yaba n'umwana umukomokaho yaba ari umugabo wajyaga kwica abantu yaba ari umugore babanaga atamushyigikiye buri munyarwanda wese ariko cyane cyane uyu munsi hareba ku rubyiruko urubyiruko ni rwo Rwanda rw'ejo niyo si dufite ejo ibyo bazubaka bizashingira ku mateka twahuye nayo ariko bishingire ku cyo dushaka ku Rwanda rubacyo nanditse ronsoza ngira ngo mwabonye hari kapo w'imegasoza hari paragraphe ya nyuma iravuga ngo ici nous savions que nous sommes tous sur le même toit ne vivrions-nous pas dans un monde uni tukaririmba indirimbo y'ubutsinzi aka kantu ndagakunda ndagakoresha banumva n'umwana wanjye yagafata mu mutwe tukavuga ngo plus jamais la haine ou conflit ethnique plus jamais de racisme et ségrégation raciale plus jamais les tueries incessantes et extermination du peuple par l'autre plus jamais le génocide qui nous traumatise plus jamais le génocide qui pas qui nous pousse à écrire aka kantu niko najya nsorezeho plus jamais ibyo bintu qui nous pousse à écrire les histoires sadiques mbese itsindwe burundu kugira ngo umwana wacu mu myaka 40 atazaba yandika ngo duri ibyo nahuye nabyo ahubwo azabe yandike ngo duri ibyo ababyeyi bahuye nabyo ariko doreko twabitsinze plus jamais no twajya gusoza twavuga noneho vive l'amour le partage et la gratitude vive le pardon la tolérance et la justice vive l'unité et la réconciliation pour tous ariko kanibutsa ngo yaba abantu bamenyaga ko ese nous savions que la nature nous offre tous la chance égale honorer plus la gourmandise de prendre ce qui est à l'autre voire même lui ôter la vie ako kandi rakoze cyane kiboneka he iki gitabo cyacu kiraboneka muri librairie Caritas Kigali mu mujyi kikaboneka no muri librairie Ikirerizi hano Kakiru turateganya no kugishyira kuri Amazon cyangwa ku zindi mbuga abanditsi uyu munsi none dufite urubuga turabashima abayobozi b'urugaga rw'abanditsi hari urubuga rwafunguwe twacishaho ibitabo byacu kugira ngo abantu bari hanze cyangwa bashaka kukibona online bakibone hanyuma abandi bagikenera batuvugisha nitwa kubwa Imana Theogene kubona n'ibisanzwe na birenze urakoze cyane ati ndaboneka kandi naho ataboneka naho ngaha kurangiye haraboneka gitabo wagishaka kukisomera ukamenya kurundi ruhande byari bimeze biti yego ese ku mpande zumbi batekerezanyaga bati nabyo ariko cyane cyane mu mboni y'abana umwana murabizi ahagarara icyo twita l'innocence abana muri icyo gihe babitekerezaga bati ni igitabo sur l'autre versant de la colline turamushimiye kugira ibihe byiza